nkunda kubivuga kenshi ndagira ngo wagiye uzumva n'ahandi ngenda ku mupaka ntazi ngo laissez passer na passport ni laissez passer ngenda gusa adresse adresse ndagenda ngera ku mupaka nahise sesera mu cyuma kijya cya barriere sinari nzi ngo umuntu yoca ku ruhande baragufasha MDTV show muri kumwe na Mama Deborah. Uyu munsi ni umunsi mwiza Imana yaturemereye kugira ngo tubishimiremo. Turashima Imana ko yatugirije amahoro kandi namwe ndizera ko aho muri mumeze neza cyane. Uyu munsi rero nkaba nabazaniye umutumirwa mama wacu turagukunda cyane. Urakaza neza kuri MDTV. Asante Imana igumugisha. Mbere yuko twatangira rero nifuza yuko mbere ko twibwira n'abantu bakamenya abo turi kuganira bari bo yuko badufasha mu isengesho rigufi. Mana turagushimiye duhimbaje gukomera kwawe n'imbaraga zawe. Tacho twakwishoboza tutari kumwe nawe. Kandi Mana icano ndayikweretse kugira ngo uyagure mu buryo bumwe n'ubundi ukora imirimo n'ibitangaza ko mwana uhagurutse kino gihe kuvuga ibintu bigoye. Benshi batamwumva bashiraho ibyabo bivugiye ariko umugambi wafite no gukorera abantu neza. Umukorere ubuvugizi mu buryo bwose bushoboka kandi umugire neza cyane. Uzamubona wese azamuboneho amaraso y'igiciro. Turagushimiye kuko duhaye aka kanya mu izina rya Yesu. Amen. Imana igumugisha mwinshi mama. Nkuko naze mbikubwira rero kuri MDTV show twebwe dukunda kuganira ku bijyanye n'abagore, abamama, abana b'abakobwa, rimwe na rimwe n'amahohoterwa agenda aba ku mwana w'umukobwa. Kandi tukanavuga n'abamama nyine ubu abana basigaye bavuga ati ba mabukwe rimwe na rimwe ntago batubanira neza cyangwa se ugasanga n'abakazana ntago babanye neza nyine na ba mabukwe. Ese icyo kintu wakitubwira he? Ibyo byose ufite abana bashatse cyangwa se ufite abuzukuru ufite n'abakazana. Murakoze cyane kutwakira tubanje kubashimira cyane namwe. Nje mbiha agaciro cyane iyo umuntu angiriye icyizere akabasha kuntumira ahantu nkaha. Nubwo twonezeza abantu bose niko bimeze ariko kubyukuri nje biranezeza ku mutima wanjye kubona umwana nkawe mutoya ngiriye icyizere umuntu w'umukecuru. Nuko abantu bikigiye ngo batagikunda kwitwa abakecuru ariko kwitwa umukecuru n'izina ry'icyubahiro. Ni nacyo gituma tugenda tunanirana nuko umuntu yishira mu mwanya atarimo ugasanga umuntu yigize inkumi ku ngufu kandi ashaje. Ariko gusaza ntitwasaziye ubusa. Hari icyo warumbajije nyine cyerekeranye n'ingo. Ubu turi mu bihe bigoye bikomeye bya bindi ijambo ry'Imana rivuga ngo igihe cy'imperuka bizaba ari ibihe bigoye. Ikintu kigoye cyane ndashaka kuvuga ku mukazana na nyirabukwe. Ni ikintu kigoye cyane ariko kuzukuri mu buryo busanzwe. Twebwe abantu benshi baza bakunda kuvuga ngo abana biki gihe ngo abakobwa biki gihe ngo abakobwa biki gihe ariko naho nje ndashaka kuvuga ngo abakecuru biki gihe. Abana biki gihe nzabavuga undi munsi wampamagaye ariko ndashaka kuvuga abakecuru biki gihe. Hari ukuntu umuntu azagira umukobwa agashakwa bwacu umuhungu wakazana umugore. Noneho wa mugore azanye ntubushire mu mwanya wa mukobwa wawe nawe ngo umurere nkuko wareraga wa mukobwa, ahubwo ukamubona mu rundi rwego ukamwita umugore mugenzi wawe kandi umurusha imyaka. Ikintu namaze gukurikirana neza ndakimenya buryo umwana ntabwo yoguhindura ariko wowe umukecuru wohindura umwana. Ni ukuri kandi mu buryo bwiza cyane. Umukecuru yahindura umwana ariko umwana ntiyoguhindura. Kandi kwa kundi warubanye n'umukobwa wawe umukecuru akwiriye kuza noneho we umukazana akwiriye kuza noneho mukabana biruta uko warubanye n'umukobwa wawe kuko we n'uwiteka ryose nta handi gazajaga n'uwawe. Ari ugasanga abakecuru umukecuru akama yicara agashira ukuguru kukundi. Icyo kintu kiza kintangaza kandi kikambabaza. Hari abantu benshi baza bagera iwacu kandi ndimo ndabivuga abantu bose barabizi n'umuryango wanje urabizi ko nzi gukora ukuye gusa ko imyaka ihayigenda injyana. Umuntu yamara kuzana umukazana akumva asa n'uzanye umuboyi. Ukuye ku nyine noneho umuntu atakimuzana muwe ariko umuntu akumva azanye nk'umukozi wo mu rugo, azanye nk'umuntu azabwira uko ashaka. Noneho agasa naho agufata
mbese umugabo umuhungu wawe ugasa naho mumufatanyije na wa mukazana ariko uburenganzira bwuzuye n'ubw'umugore n'umugabo we ukaza nyuma tubyinjiremo ukaza nyuma. Ikindi kandi hari ukuntu abakecuru b'iki gihe tutacicara ngo twumve abana. Umva umukazana umwumve, umukazana n'umwana mwiza, umukazana n'umwana wawe kandi ntiwokunda umwana wawe ngo umwitondere umucire bugufi ngo akunanire. Oya, uwo wananiranye isi yose ibimuzi ko yananiranye, ariko cyane cyane imbogamizi nyinshi ziva mu bakecuru. Yego, kandi no kuba nyine nimba umwana wawe yarashatse w'umukobwa hakaza undi mukobwa mu rugo uba ugomba kumutwara nk'uko bitubwiye nk'umwana wawe cyane. Ariko wavuze ngo abakazana uzabavugaho ariko bavugaho abakobwa bo turi kwitwara gute abantu bakiri bato b'abakobwa bashatse twitwara gute kuri ba mabo ubibona gute? Uko ni ukuri ibyo nabyo birahari, ntitwoja ku ruhande rumwe, ariko abakobwa nabo barimo kwitwara nabi, agasiga nyina ariko yasanga nyirabukwe akumva ni nyina wundi, kandi akwiriye kuba mama wawe ndetse ukanamukunda cyane kuko ni mama wawe witeka, nta handi ukigiyega muzabana. Kandi nanone nimba warasanze yarareze umugabo wawe akamurera neza akamukunda akagushigikira, mwana wanjye mwine umuryango uragukunze, akakuzana mu rugo rwiwe, ugomba kumufata neza, ni nyina w'umugabo wawe, ugomba kumuha icyubahiro kimukwiriye kugira ngo mubone uko mubana. Ariko nanone cyane cyane nanone ngitsindagira ibintu byinshi usanga abana bacu amara kuhagera akumva nyine ni igitangaza cyane, akumva niwe nyiri rugo, mbese waza usigara uvuga n'inama ntayumve, ntanakugisha inama, mbese biriya mabukwe ari kumubwira ni ibiki, ugasanga nta nubwo aciye bugufi cyane, ahubwo aho kugira ngo akubaze inama we nyirabukwe akaja kwibaza hanze. Kandi iyo hanze byanga bikunda irasenya, kuko abandi iyo babona mubanye neza, nge nza mbibonera ku mukazana, abantu baraza ariko ngira umukazana mwiza, bazamubwira akantu akambwira ngo ma ngo uzi ko naka yambwiye gutya, kandi ngasanga ako kantu nako gusenya sako kubaka. Ni ukuvuga ngo ukwiriye kuja inama na nyoko bukwe, kuko ari we muzabana iteka ryose. Tuje inama na rubanda abantu barasenya, kandi abandi iyo babonye abantu babanye neza byanga bikunda baca hasi no hejuru kugira ngo basenye rwa rukundo wa mubano mwifitaniye, ugasanga bagiye kubidobya. Rero ndi kumva inama utugiriyemo hano nk'abakobwa, tugomba gukunda ba mama cyane, muganaca bugufi, mugaca bugufi ukamenya ko ari umubyeyi. Kandi ababyeyi nabo bakatworohera cyane. Umukecuru yaterera hejuru, itonde ubanze wumve kuko ni wewe wize, ufite ibitekerezo. Ariko nanone abakecuru bagenzi banjye, mureke twumva abana, dufata abana nk'abacu, twitondera abana. Umwana navugira hejuru kakujya umukobwa wawe agutombokera, itonde uyimufata nk'igitangaza kibaye, kuko n'ubundi nta gitangaza kiba kibaye, ubanze wumvisha ashaka kugeraho, wowe umusubize witonze k'umuntu mukuru. Twagize ikibazo abakecuru b'iki gihe, twigira abana ugasanga umukecuru ntashobora no koza isahani, ntashobora no gufasha umukazana umwana ngo akorope, unashoboye wanakora. Hari n'abafasha mu rugo, ariko noneho hariho n'aho tutagira n'abadufasha, ugasanga nyine umuntu abanye na nyirabukwe. Hano muri Kenya ho nta mukozi, ni ukuvuga ngo nimba ubanye n'umukazana nawe gerageza shaka nimba azanye imboga ziteke. Ese umukazana yasanga batese imboga, agasanga mu nzu afite isuku, agasanga wicaranye n'abana. Abakecuru nta n'imbaraga muba mwifitiye, turazigira si twese, ariko nanone hari abantu benshi babona umukazana agahina amaboko rwose, ugasanga agomba kubikora, kandi nanone yarakoraga umukobwa gihari. Tugomba gufatanya twese, urugo ni urwacu twembi. Ariko cyane cyane nanone ngewe hari ukuntu kiyo tugiye kuvuga nk'ikintu kitari cyo nyine, kugira ngo sino fata David wanjye ngo tugambe umukazana, ahubwo fata umukazana tukagamba David, kugira ngo akanakuregera n'amakosa ya David, akambwira amakosa ya David kandi nkayumva cyane, kugira ngo noneho David
umukazana niyo ndi umukazana mubwira ati twavuze gutya ariko aho kugira ngo David abwire umugore ngo twakuvuze gutya na gutya burya rero abantu basambura urugo kubera kuvuga ariko ukwiriye kuba inshuti y'umukazana kuruta kuba inshuti y'umuhungu. Iyo ubaye inshuti y'umukazana umuhungu ahita asa n'ukweguriye umuhungu wawe kubera uri inshuti nawe. Mbega inama nziza urakoze, Imana iguhe umugisha mama. Hanyuma rero nta nubwo batwibwiye, tubwire amazina. Nitwa Dorcas, ndi umukobwa w'umunyamurenge. Nitwa Dorcas nkuko nari mbabwiye, ndi umunyabyinshikazi. Iwacu ni mu Minembwe ku Runundu. Murakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Hanyuma mama, hano rero tujya tuvuga n'ihohoterwa ry'abana b'abakobwa. Kuri wowe wenda nzi ko uri umumama, nzi ugira n'ubumuga, ubana n'ubumuga. Ese ibyo bintu hari challenge byaguteye? Challenge navuga gute, hari imbogamizi wigeze uhura nazo mu gihe ese wavutse wisanga ari kumeze, cyangwa n'ibintu byakuguririye biza umaze gukura? Murakoze cyane, kunze kubivuga henshi. Ni nacyo gikorwa natwe duhagurukiye muri iyi minsi, turimo turavugira abantu bamugaye. Nge naravutse ndi muzima kandi agira icupa riranyica, ndimarana imyaka 20 mu kuguru, ndigendana ndirarana ngiriranywe. Nahuye n'ibibazo byinshi cyane. Imyaka 20 mu kuguru, bwinjiriye mu kirenge bene aha munsi y'agahera, bene aha bari baga mu Murundi yarazamutse. Imyaka 20 nta bitaro byahabaga? Cyane urabizi ko ruguru iwacu Murenge ibitaro bitakundaga kuhaba, ariko nubwo byahabaga burya hari ukuntu umukobwa umugaye atafatwaga nk'umuhungu umugaye. Kubera iki? Kubera nyine kuri umukobwa. Erega umukobwa mu Banyamurenge ni igishoro. Ni igishoro, ni ikintu ubonamo imari. Utakitegereje mu imari rero nta mpamvu yo kuciruka inyuma. Kandi icyo ni ikintu abantu bose bazi. Gusa tugenda duhura n'imbogamizi, abantu bakababara ngo tuvuze nk'uko tuvuze. Ariko turabizi ko Abanyamurenge bose babizi ko umukobwa ufite ubumuga barafata bagaterera, ukabaho nyine ukaguma aho ngaho. Iyo myaka 20 ko ari myinshi, mu rugo iwanyu se bari babizi ko iryo cupa ryakwishe? Ni cyane rwose bari babizi, baranazibuye bakuramo agace kamwe kandi karabananira. Bari babizi cyane. Twigeze kuja ahantu bamwe i Remera, ngo baravuga ngo reka banjane ku bitaro, baranjana ngo bashike ababembe nibo bene nyiri bitaroga. Niko kuzibura. Bambaze kuwa gatatu, kuwa kane tuzinduka tuza ngo baribuze. Urumva igisebe nagendeho icyumweru twavuye i Remera mu Rurambo kugeza mu Minembwe, tugenda turara ngendera kuri kwa kuguru kubaza. Urumva ntacyo bakoze. Ariko icupa rimaze kundembya, amaze kumva ko ngiye gupfa, nje nyine ndihagurutsa nje Burundi. Imana yo mwijuru ituma abantu mu buryo bw'ibitangaza barambaga rya cupa barikuramo. Wadusangiza gato uko byagenze? Navuye iwacu mu Minembwe, Cindondo. Byari bigoye. Cindondo, umubabaro, mu gahinda. Ngenda nje nyine urumva nawe ahantu nagiye nk'ibyumweru 2 ndaraguza ndagenda nika ahandi Buvira. Ariko hari akantu ntazakunda gusiga. Nageze ahantu kuri Rwerera, tuhahurira n'umugabo yanga konja busa. Ariko uwo mugabo ni umuheto, niko yambwiye. Sinavuga se kuko mvuze se mwahitamo mumenya. Uzi ko nabonye mushiki wa hano Nyamavira ndakubitwa n'ingo kugufasha kandi yanze kunja busa Rwerera. Ni umugezi? N'uruzi runini cyane rutazapfa kuja bukabana. Ariko nahise ndwitamo je nyine kubera ko ndakundi nari kugira nyine ndagenda ndajabuka. Ariko nari ntwawe kabisa. Imana irantabara, kandi Imana iba ifite umugambi ukomeye muremure cyane. Nuvuga ngo icyatumye Imana intabara iri cupa ndiri imbere kanseri, kuko niko abaganga bambwiye, kandi ntiryirukanke ngo rije ku mutima, kwari ukugira ngo nzabe nicaranye nawe uyu munsi, nzabe mfite akuzi kugira umukobwa witwa Nyamujerete. Ni ibintu se. Kandi nanone nkaba nyina w'abahungu, ndagira ngo warababonye ko bameze. N'icyo Imana yandindije kugira ngo ndeke kugira icyo mba, niyo Rwerere reke kuntwara. Uyu munsi nzaba ndi kumwe nawe. Nageze i Buvira, ngunda kubivuga kenshi, ndagira ngo wagiye uzumva n'ahandi. Ngenda ku mupaka ntazi ngo laissez passer na passport ni laissez passer. Ngenda gusa ntabizi adresse. Ndagenda ngera ku mupaka, nahise sesera mu cyuma kijya cya barriere. Sinari nzi ngo umuntu yoca ku ruhande. Babaragufasha? Babaramfasha. Kandi kuri hari abantu benshi baza bavuga
ngo ni ukubesha. Ese umuntu uvuga ngo ni ukubesha yari ahari, noneho nawe nazaza avuga ukuri uko byagenze, kuko njye imibabaro yanjye ni juyizi. Nubwo abantu benshi n'ubu ngubu bari birebire cyane, mu kanya ndumva imijugujugu, ariko basigaye bayikubita nkama numva ni nk'umunezero ntacyo bimbwiye. Ibyabaye byarabaye kandi ni jewe uzi ukuri. Nahise nsesera munsi y'ikiraro, munsi y'icyuma muri bariyeri, kandi nahise mubwiraga kubera iki watambitse igiti mu nzira, ko njyewe sinari mbwira umugabo nasanze ahahagaze. Yahise amfata arangarura arambwira ngo kubera iki ngo kuraja ko ndaje i Burundi, ngo kuragenda gute ngo n'amaguru. Njye nagize ngo arambaje ngo si imodoka iri hehe, nahise namubwira nti si imodoka singiriye aho bavuze ngo irasigara irasubirayo, ko ndagenda n'amaguru. Ngo none rese pasi iri hehe, numva mbwiye ikintu ntarumva kandi yemwe ndavuga ngo rese pasi namvuga ngo simuzi. Mbese wari ko ari umuntu akubajije? Nagize ngo ni umuntu utuma abantu bambuka hariya, arambaza ngo se pasiporo, ntabwo munsi. Wese ugira ngo ni mukuru wa rese pasi? Nagize ngo baravuka. Nahise mubaza ese batuye he, niko namubajije, kuko nagize ngo none umuntu kuja gucaho ni ukuzana abo bantu kugira ngo bamutambutse. Sinari nzi n'ibyo abantu bakora iriya, sinari mbizi. Nabonaga abantu baja mu tuzu kumva bagiye hari izindi manza bagiye guca ngo maje ndibindera, ariko mu marira menshi, mu mubabaro anshubije inyuma, hahise haza umuntu, umugore hasanze nimo ndira, ahita mfata ukuboko arambaza ngo se nikigiye kikuriza, ndiko barambaza rese pase na passport, ntariko simbizi, sinzi aho batuye. Yahise afata aranjana ncisha muri twa tuzu, nabonaga baja mu tuzu kagira ngo hari ibindi bibazo bagiye gukemura, nkumva njewe aho ihandeba. Atanga udufaranga, babampaye akajeto, ndambuka inje Burundi. Muri make nashikiye ahantu ku muntu witwa Georgette, niho bambaje ngo se kuraja he kwa Georgette. Uwo mugore yarambwiye ati ndakugeza i Burundi. None se arambaza ngo se ngo urahazi? Nko simbazi, bamwita Georgette umupfakazi. Georgette umupfakazi gutyo gusa ndakundi ko wumvaga ari guhita mumenya? Nari mbizi se ko nagiraga ngo none ubwaza i Burundi azi Georgette. Nawe bimenye se ubwo sibwo yarambaje ati se none kuraje ko ndaje kwa Georgette gusa, kwa Georgette gusa. Ta adresse nuko nyine yavuze ngo nta adresse itumva, numva babaye batatu. Ese adresse uhita wumva passport rese pase na adresse, kandi kuzukuri adresse sinigeze niga, sinigeze niga kuzukuri ngo menye utwo twose. Ndamubwira nti ntawe nzi, simbizi. Uwo mugore yaraturitse ararira, arambwira ibyo yumviye ku mupaka n'ibyo yumviye aho hantu. Arambwira ati mama si uhayisha uzavayo, kuraje he abonye umubabaro ufite nyine. Ndagenda ahita dusose mu isoko gutya, tugisohoka gutya umuntu yabajije mbere yahise amubwira ngo ngo kwa Georgette mama Liliane, kandi nyine narizi ko umwana witwa Liliane ko yari yarigeze kunsanga ikabera. Ahita amubwira ngo dore ngiriya ngo inomero ya mbere kuri ya inomero ya mbere ngo kwibarabara ry'Icenda. Ngezeyo ndarayo, ngo buce ndamubwira ko mbaje kwivuza, andangira ibitaro bya Pereserija abahazi Burundi. Ndamanuka njayo, ngezeyo nkiri mu Minembwe, umunsi w'umubabaro n'agahinda wo kugira ngo ufate umugambi wo kuja i Burundi. Naragiye ngo ngiye kuryama, kubera nyine amagambo mabi nyine bari bambwiye, numvishije amagambo mabi, mbona nta muntu ntegereje ngo nyuma y'ikazagira icyo nkorera. Ndavuga ngo reka niyahure ngende i Burundi. Ndayoba, sinaja mu kazu kanje kuryama, nsanga nijiye mu ishyamba kubera umubabaro. Ubwo nasubiye iwacu gatoya. Igihe ndaho numva ijwi rimpamagaye rirambwira ngo Dorcas ngo nguhaye amaraso yo gukundwa. Ubu ndimo ngundara. Uri mwiza ndagukunda. Nicyo kibabaza abantu ngo nzavuga ngo se ngo kundimo. Uri mwiza, ugira ibyishimo. Ngenge nibuka n'umunsi wa mbere duhura, nahise nkubaza akantu ka rese pase kuko nari narakumvisha. Turaseka hariya mu isoko, sinzi kubyibuka, turaseka tubivugaho. Nuko nahise ngenda
iryo jwi ryampamagaye Dorcas ngo amaraso yo gukundwa uzakubona wese azagukunda kandi mu gitondo uhaguruka ugende ariko ntiyambwira aho nje nanjye sitse mu rugo ndiyumvira reka nje Burundi ubwo nibwo nageze Burundi nicaye ahantu ku bitaro nabuze iyo nerekera murazi ko iwacu abantu batagazaje ku bitaro batagaza banarwara erega iri iwacu reka igihugu cyacu tukirwanire iriya ni Edeni irya mwimbuto twari tuzi ko inyanya zihingwa twari tuzi ko amashahi byariyezaga bikiyeza byaramaga cyo kubona inyanya zirameze urusenda ibintu byose ni muri Edeni nuko noneho ngeze aho nicaye hanze numva ryaje ryampamagaye ndi ruguru birambwira ngo Dorcas ngo bari umuryango winjira mu muryango wa 5 ninjira mu muryango wa 5 ngeze musangamo dogiteri arambwira ngo Imana yambwiye ngo nkuvure ku buntu ahita nyinjiza mu bitaro arambyamisha ku gitanda arampima ariko arambwira ngo reka nkwandikira urwandiko rukujana Igitega uje kubagwa kuko mu kuguru kwa mbonye harimo ikibazo icupa ryari yarazamutse ngo rigera ahantu rifata inyama rizigira ifu zigira nk'ikintu kivunguka gutya kuko bamaze kumbaga barabibika babinyereka mvuye mu kinya nuko ndagenda buke ngiye Igitega nyine gushike nanone ndongera umugore ambwira tushikubaze Sara ndongera mbaza umuntu umwe mbonye se wondangira kwa Sara rero umuntu w'imodoka arambaje ate se ufite adresse y'uwo muntu Sara kuko uwo mugore yarambwiye ati umukecuru ntumute mu nzira nari mukecuru mu buryo buteye ubwoba inshaje nari isa n'uwakuze ukuguru kumwe ukundi kukaba kugufi ariko Imana izigira umuntu inkumi cyane nihimba nuko ndagenda ngera kwa Sara ngo mpagere nsanga Imana yarababwiye ngo Dorcas azaza kandi kibazo afite muzagikemura bahita banyijiza ibitaro pamara imyaka 3 nta muntu ndabona no urumva nawe Imana imyaka 3 rwariye aho mu rugo batazi naho oya abantu basangaga I Burundi ngo nageze I Burundi ngo byari binyendaro ngo nariyahuye ngo naragiye kwa kwa rumaze n'iminsi myinshi imyaka 3 ariko nyuma nza kuvayo ngeri wacu Murenge nanone subirayo ariko mvayo mbasezeye ko jewe ngiye gushaka ko nta mufiyanza nari mfite ariko ndababwira ngo nje ngiye gushaka nubwo nagarutse ngeze Bivira nza mu Rwanda mbese umuntu ufite n'ubumuga nta guciye mu ijambo icyo gihe ntago yabaga yemerewe no gushakwa kare niba ufite agatoki kameze gutya ntabwo yemerewe gushaka ntibishoboka ntabwo bamwemera gushaka gusa nyine icyo bagusigira nkunda kubivuga kenshi bagusigira imiryango 2 ubyariraho cyangwa ukaja ku musaza igisaza gishaje cyane kubera gishaje ariko nyine uramugaye nubwo uri umwana urakora uri muzima ikintu umugaye ni ukuguru kandi wakwicara ugakora n'ibintu byose wanabikora ununamye cyangwa unahagaze nibura yaba banaguhaga amahoro kandi bose ndugire ngo umuntu yavuga ko ukavuga n'umuryango wanje oya abantu bose societe bakatwita kamuga umuntu bakita abandi bakajisho bakita abandi bakimeme bakita abandi bakaguru mbese uko umugaye niko bakwitaga twagiye duhura n'ibikomere byinshi cyane nubwo abantu batabyemera ariko Imana yaramfashije nyine ngera mu Rwanda nsanga Imana yanteguriye umuntu kora ubukwe ndashingirwa abantu bose babireba wakoze ubukwe mariage ndashingirwa ariko abantu habaye intambara nyinshi nanone barongera akazabwira umugabo ngo uyu ni umukecuru ngo ndazabyara sishingine ubwo se wari ufite imyaka ingahe ukora ubukwe 30 ese 30 ni myinshi iwacu bagenda afite 14 urumva nari narashaje ni nyogokuru ariko kubyukuri bakavuga ngo ntazabyara ngo iki ibintu bavuga ibintu byinshi cyane ariko umugabo aravuga ati niko Imana yambwiye yabyara atabyara nta kundi nabigenza Imana yarambwiye ngo nuriye gihe cyarageze ngishikayo ese mbyara umuhungu ndongera mbyara umuhungu ndongera mbyara umukobwa Moses David umukobwa yitwa Sandrine bita bihagarara uko bambaye umubyeyi ufite abakwe n'abakazana Imana ikubere umugisha cyane uzi uri kumwe na David na Moses kuntu muberewe cyane turakundana n'inshuti zanjye n'utwana twanje nkunda cyane nzamafata nkabasaza banjye ibaze rero iyo bagupfinagaza n'iryo hohoterwa n'ayo mazina bagenda bakubwira no kuri dusabe na societe
cyangwa se abantu nyine kugerageza kururutsa imitima y'abantu ngo ijambo ryiza ryurutse umutima aho kugira ngo dutere abantu imijugujugu kandi ikintu umuntu aba atarahisemo ntabwo yahisemo kuvuka afite ubumuga cyangwa se niyo yanakura akagira agisida nyine nk'uko mama byamugendekeye ariko ngo tubabwire amagambo mabi amagambo usanga byica umuntu bigenda byica umuntu gahoro gahoro muri yo mama Imana ishimwe ko wagerageje rwose kwihangana hanyuma rero uza gushaka ukora ubukwe urabyara ubu umubyeyi ufite kumugara twamugaye kuko twari tuzi ko umuntu umugaye ni urwo rupfa azapfa nyine nta kindi utegereje nyuma yico ariko no ikindi kiza kitubabaza ni amagambo bavuga kugeza n'uyu munsi ni amagambo bavuga ariko basigaye bayavuga agafata ubusa ntacyo umuntu afite abamuhoza afite nkawe umuntu abwira ugasanga uranshigikiye mfite abana ikintu cyagiye kitubabaza cyane ni amagambo yagiye aza nyuma yo bakomeza kuvuga batubwira ariko ubundi byararangiye cyane ngeze mu Rwanda nakoze ubukwe kora ubukwe kuzukuri mu ako kantu niko gashimishije cyane ndashingirwa kuba nyine umuntu yarabaga ari ikimuga bakavuga ngo uriya muntu ntagazashaka unazagira none ugakora ubukwe nakoze ubukwe kuko umugabo yarambwiye hari kuwa gatanu ndibuka saa saba z'umugoroba arambwira ngo se ngo bya bindi Imana yavuze ngo ubitekerezaho iki ndamubwira ntabyo nzi ariko kera namaze kumbica mbwiye ko twamaze umwaka wose mbizi nawe abizi ariko tutaza tuvugana arambwira ati se Imana ko yambwiye ngo yaraguteguye tuzabana ntabwo nabana nawe ntabwo bishoboka ijambo rya mbere ndamugaye ijambo rya kabiri uri umunyarwanda kuko ntitwari tuzi ngo abanyarwanda kubera nyine urabizi ko twabaye iriya twenyine ariko ku by'ukuri nta kindi cyiza nk'abanyarwanda nico kimwe natwe ntacyo aho batandukaniye icyambere n'uwo mubana Imana aba yashyizeho abantu bagahura washakana n'umuzungu ukubaka n'umunyarwanda ukubaka n'umunyamurenge ukubaka rwose abantu ibyo ntago ari ikintu abantu bagomba kwitaho cyane babyitaho kandi nicyo binavuze usange ko bagazaserereza abana banje nkaho twagiye dutura mu Banyamurenge bakababwira ngo nabapanya ariko ibyo ntacyo bakaza bakambaza ngababwira ntacyo bitwaye ndi nabo nabanyamunyamo abivuga cyo kugira ngo abana barababara bakavuga ati ibyo bintu ni ibiki ibyo ngibyo uko nguko bavuze ni gutema ngakomeza kabaso ariko nabana b'ubwenge bwinshi bagahita babisobanukirwa bakabafata gutyo nyine hari n'igihe hari umwana wigeze kujya gukubita David umusumari muri Mbarara aje kumukubita umusumari nyina mutuka ngo we nturi n'umunyamurenge ngo uri umupanya ariko nyine burya abana bavuga ibyo bumva ababyeyi cyangwa se ni ukuri tutoze n'abana bacu kuvuga amagambo meza twatoze byiza ariko Imana yagukuye hakomeye sandi mama cyane yagukuye hakomeye pe hanyuma mperuka kumva n'amakuru ko wari wagiye na ruguru ameze gute barakomeye mvuye iwacu iriya kureba abacu kureba abana bacu bariyo kureba imirimo barimo bakora mvuyeyo kandi n'ubundi ko ndagira ngo nibishoboka nsubireyo ikintu nahakuye insinzi kandi burya urugamba rwose rugwanwa na morali udafite morali ntaco wogeraho mvuye kureba ku by'ukuri nsanga abana bacu bahagaze neza nzakunda kubwira abantu nagiye nose koma umeze gutyo kandi arantu baterera imisozi ni mu misozi wabishoboye gute kugira ngo hari uburyo twagiye hari aho twaciye abantu baradusaidiye ikindi cya kabiri by'ukuri nanone kugira ngo naravuze se ningerayo naje nakoze training naryamye mu bitaka naryamye mu mazi cyane nari imbunguri ukwezi ariko nanone nari narajanye indodo ibidonge by'indodo jana nikoroshe ndavuga ngo nzashika mbadode navuze nzabyiga nagaza ndode imyenda ariko none ndavuga ngo ngiye kwiga nza mbadodera inkweto
nisanga abana bacu inkweto zaratobotse sige ndizidoze bazareke gukandagira mu mazi. Uzi kudoda? Nari ngize ngo ni ukudoda bino wenda by'amafurari cyangwa imipira. Oya, nagaza ndoda imyenda kera nari umutayeri, ariko ngiye kugenda ngura indodo z'inkweto n'ikoroshi, ndavuga ngo nabyo ndashika muzige kandi zabikora. Ariko abana bacu niyenda nisanga hari uwakandagira hasi sige mudodeye. Warabibakoreye se? Warabadodeye? Bikomeye cyane. Ubu ngubu kandi ikindi mbwira abantu, nimuze dutabare, nimuze tuje iwacu. Abantu bazavuga ngo se umuntu yogenda yakagaruka, ntabwo bafata umuntu ku ngufu ngo guhagume. Urumva abantu benshi kubera umutekano muke baba bafite n'ubwoba ko se ningenda bakanyica cyangwa n'abariyo ntibashize. Kandi mureke duhaguruke tugira ishaka, abana bacu bari kwirembo nka Morodekayi, tubakure hariya ahantu bari. Urakoze cyane. None se mama, wabwira iki? Urabona hano moja, ese wabwira iki nk'abamama badatanga umusanzu cyangwa se batabyumva? By'ukuri nta hantu hataba ikigwari, buriya ni nk'ubugwari. Nimba umuntu yumva ko 200 ku kwezi utotanga ngo utabara abana bacu, by'ukuri two kwita ikigwari. Ariko nagiye mbona abamama benshi bagiye bahaguruka bakansanga bakambwira ati Dorcas, kuzukuri kugenda kwawe byaduteye morale, kandi twabonye twadusa n'abantu rega basa n'abapfundikiye nk'abantu baryamye biyoroshe. Ariko ubu nyine by'ukuri abagore ba Nairobi cyane cyane Umoja ndabashimira, barakangutse bakambwira ati Dorcas, ibintu wakoze ibintu by'ubutwari, by'ukuri natwe tugiye gukorera iwacu. Ariko umuntu udakora by'ukuri nimba hari, ariko barahari nyine batabyumva wenda. Muranga kuzumva, murasa n'umuntu wishinjirije nka kugira umuntu azaryama akisinziza ariko arimo yumva. Kandi dufite abamama bacu hariya badafite imyenda yo kwambara, badafite isabune, abana baraho bakenera ako gasukari. At least nimba twe tudashoboye kujya kurwana, byibuze dushake n'akazi dukore, ariko umusanzu tutange kugira ngo abacu bari murenge byibuze babeho. Uko nukuri cyane rwose. Abana barwaye bwake, abantu bagiye bagira ibibazo, abavyeyi, abapfakazi, basanga akana kabyaye rimwe karapfakaye, ako nta yindi nzira afite keretse wewe ugize icyo ukora, nanje nkagira icyo ngora kugira ngo uriya mwana atabara. Abasaza bameze gute rya ruguru, baracyabona amata? Bameze neza cyane ko bagiye babatwikira, abandi bakabasenyera ibintu bibazo bera, abantu bakaza bava mu, urabizi ko umusaza yagaza avukira ahantu akanahasazira, noneho bakagenda bahunga bimuka. Ni ibintu bitameze neza, ariko hamwe n'Imana. Kandi kuzukuri abantu batangiye kumva no gukora hari Imana igiye gukora ruguru iwacu, cyane ko abantu nibahaguruke tugende. Nibyo byiza, bahaguruke tugende. Hanyuma mama, tugana se no ku musozo, watubwiye ko washakanye nyine n'umunyarwanda. Ese ubu ngubu nka ba Devi bazi famiye yawe cyangwa ntago bajya bakoza ibibazo byinshi, cyangwa barayizi, baziranye na ba nyirarume, nta kibazo biba bimeze bite? Barayizi cyane. Ni nacyo natangiye kubatoza mbere bakimenya ubwenge, mbabwira ko iwabo nta muntu wasigaye, ariko nje mfite famiye, kandi n'abana bacu benshi bakunze kuba mu rugo, basa naho babarera kuko bari bakuru. Barabizi cyane, bagira ba nyirarume hano hepfo Nyamavira, babayo kenshi, bamwe basengera mu rusengero rwabo. Ni ukuvuga ngo babyara babo barabakunda, nabo bakunda ba nyirarume na babyara babo, nkuvuga ngo ni famiye ku by'ukuri. Ubatoza umuco mwiza cyane, nkababwira ngo nta yindi famiye mugira. Hari n'igihe bigeze ruguru higeze kuba intambara, ngaza nkomeza nkababwira nti abiwacu bagiye guhunga, bagiye kuza, ariko nibaza tuzabana ahangaha, aho twari dufite ubutaka bwacu nyine, tuzabana ahangaha, nta handi bafite baja, ni mwebwe bazaba baje basanga. N'abana beza bataza bagararamba. Hari n'abana bacu babaye mu rugo igihe kirekire, babana nabo cyane. Urabona nk'iyo nyine uri umubyeyi w'umunyamurenge, abana bavuga ku mubyeyi w'umupapa nyine w'umunyarwanda, ukunda kuvuga ikinyamurenge mu rugo. Ese ntago bijya bibacanga, ukumva wenda uravuga ibintu bimwe ntibabyumva, bagahora bagusiguza, ese bivuze ni ibiki? Utwo du challenge burya rero, cyane nza nkunda kubwira abantu, umugore niwe abana begamira kuruta umugabo. Ntabwo bigeze bavuga ngo si nguvuze cyangwa ngo nivuga ngo baseke, ahubwo noneho nibo baza bakivuga cyane kundusha, kuko nije bakuriyeho.
bagize igihe bobaye bakuru, umwe afite imyaka nk'icumi undi afite 8, agakobwa gafite 6, ndagira ngo bahita baja i Bugande kwigirayo iyo bigiye ubuzima bwabo bwose gutangira muri primaire, bama baja mu bigo birimo bavuga ibyongereza, ariko nanone bagaruka kenshi akaba nije tuba turi kumwe, kaza no kubaruhusa hariya muri Uganda nije turi kumwe, ntabwo bigeze bamenya ngo ikinyarwanda ngo ikinyamurenge ngo se ngura ijambo uvuze gutya mango ni mbese barabyumva nyine bakanabikunda cyane, nabo baranabivuga cyane. Nose mama ni ubuhe butumwa wagenera abantu babana n'ubumuga, ese wabaha ikihe cyizere? Urabona wowe wabashe kubisohokamo, hari ijambo mu Rwanda bakunda gukoresha rivuga ngo kwigira. Muri make warigize, urahaguruka, urashaka, urirwanirira ubuzima bwawe. Ese ni iyihe nama wagira abandi bantu babana n'ubumuga kugira ngo nabo babashe kuba bakwigira? Uko no kuri uvuze neza mama, Imana iguha umugisha mwana wanje, kandi utavuze ibyo ngibyo nawe nta kintu waba uvuze, kuko uvuze neza kandi ndabizi ko uwo mutwaro ari wowe ufite kundusha, kuko urwana intambara yose yo kugira ngo tubone uko tubaho. Erega nubwo nanje nigize nkaba ngeze ahangeze, ariko nubu ndacahutara. Iryo ni irya mbere. Ikindi cya kabiri, imyaka mfite nje ntabwo ncirebaho, ariko ndimo ndareba kuri bariya bavuka. Dore ikibazo tugira twebwe ubwoko bwacu, baza bakureba bakagira ngo none wewe wagiye mu butayu gusaba ngo umugare, bagaza basa naho wowe hari uruhare wabigizemo kuja kubisaba Imana ngo ube gutya. Ariko ndashaka kubwira abantu bafite abana bamugaye bakingiranye mu mazu. Twigeze guhamagarana n'umudamu witwa Chantal Samaza, turavuga ngo reka dukore umushinga. Si n'umushinga kuko umushinga bujyana amafaranga ko twe ntayo twari dufite. Reka dukore ikintu kizatuma abantu bacu bamererwa neza, n'abantu bazavuka nyuma bamugaye bazareke kugira ikibazo. Uziko kugeza n'uyu munsi hari abana bakingiranye mu nzu badashobora kubasohora hanze kubera ngo baramugaye, ugasanga umuntu afite ikimwaro, ugasanga yafashe umwana amukingirana mu nzu, ukabona kumusohora hanze birasa naho ari nk'igisebo. Icyo kintu babyeyi bafite abana mu mazu, nabwiye Chantal ndi yewe duhaguruke, nawe arambwira ati ikintu dukwiriye gukora, reka tube batwirwaneho kugira ngo turwane no ku bacu. Twebwe imyaka yacu irimo irarangira, kandi abantu bazabyara abana bamugaye baracari benshi ntawamenya. Ni ukuvuga ngo abantu bose bagira umwete w'abana bamugaye. Tugira imbogamizi nyinshi dada, nyinshi cyane, kugira ngo tuje gukora amanama biratugora, kugira ngo dufate itike tuje guhura ntibikunda, ariko Imana mu gihe igenda ibidufashamo. Icyo nabagiramo inama ni mureke abana basohoke hanze mu mazu, abamugaye natwe turi abantu. Njyewe nakunze, hari umuntu wambaje ejo bundi ati se wowe mu buzima bwawe hari ikintu wigeze gukora? Njyewe narakoraga cyane, nigeze no gukora mu ruganda rwa Matora. Ndakora mu ruganda rwa Matora, mpindura ibintu mu rugo, abana banjye barabizi, mbashira ku mashuri, tubarihira tubashira mu bigo byiza. Nza nibuka igihe kimwe nigeze kugera i Bugande, sanga ico kigo barimo ntikirya neza. Abana banje barabizi cyane, mfata amafaranga nyaheza umuntu, ndamubwira, yitwa mama Mwesige, ndamubwira ngo buri wa 4 buri wa 3 uzubagurira igi, buri wa 3 wose bazabarya igi, buri wa 4 bazabarya itunda. Icyo kintu ngikora iminsi miremire, ariko ngikora kubera ko nari mfite akazi, bakaza babaheza utwo tuntu. Usanga abana banje barabyibusha ameze neza, tibasa n'abandi bo muri icyo kigo, kubera ko bahoraga barya igi. Buri cyumweru baryaga amagabiri, ndagira ngo no buri cyumweru bakarya utubuto 2, bibagirira akamaro cyane. Birabafasha. Twarakoraga, narakoraga, yego natwe turashoboye, ndi tumugaye ubwenge. Kandi mama no kuba hari umugabo w'umuzungu acitse amaboko n'amaguru, nigeze kumubona, waramubonye. Ni umuntu utangaje, utanga ubutumwa ku bantu kandi bafashije imitima y'abantu benshi. Hari n'igihe umuntu yumva ko kumugara agahita yumva ngo Imana iramwanga cyangwa se yaramutaye, ariko se ubu urimo urafasha abantu. Maybe iyo bitanagenda gutyo, imbaraga utanga ukoresha ubwira abantu kwihangana, guhaguruka bagakora. Iyo bitagenda gutyo, wenda uyu munsi ntago nyine ubuhumuriza imitima y'abandi bantu. Ariko Imana yaragufashe ikugira nk'igikoresho cyayo kugira ngo uzatange ubutumwa ufashe n'abandi. Kandi abantu bigire, mwumva ko mama arakora, ntago ari ku muhanda aricaye ngo arasabiza. Ni umubyeyi, ni umudamu wifite, wabyaye, ufashije urugo rwe, ufashije abana biwe. So turasaba
rero ngo abana b'abakobwa bareke guhohoterwa kubera ko wenda mu rugo muri sosiyete afite ubumuga runaka ngo ntago ashaka ngo ntago ajya ku ishuri ngo ntagera gute. Turabasabye rwose sosiyete ifashe abana b'abakobwa, ababyeyi, abamama ndetse n'abana b'abahungu bose babazahure, bareke guhora bapfinagaza ngo nuko bafite ubumuga. Mama, Imana iguha umugisha cyane, waje gukira rero rya cupa barikuramo uburi muzima. Undi muzima gusa nyine nongeye kugira ikibazo kubera ibiro byinshi cyane, noneho nimba no kubyara sinzi, noneho nsigaye ndwara ukuguru kuzima kubera ko kuraremererwa, noneho kukabikinye kandi kuzukuri hari imiti banyandikiye ihenda ntarashobora kubona ndonaca. Ariko hamwe n'Imana izabikora ku buryo nshobora n'igikweto covamo simenye ko nkandagiye hasi, urumva kuguru kuzima kubera ko kagize ikinyi, ariko hamwe n'Imana izabikora. Murakoze cyane, asante. Natwe turabafite nk'umutungo, turahagurukiye rwose kubavuganira cyangwa se no kubegera byonyine n'amagambo meza arubaka. Mama, iyo turi kumwe tukaganira hari ukuntu biruhura umutima. Imana iguha umugisha cyane ko witabiriye ubutumwa bwacu kuri MDTV show. Abantu bakomeze bakore subscribe, mukore subscribe kuri King David show. Yego, YouTube channel ya Dave, umwana wanjye iyo ngiyo. Mukore subscribe murebe, hariho ibintu byiza hano. Umuhungu ujya uririmba neza, ni umukozi w'Imana kandi Dave rwose we for you. So iyi ni MDTV show rero, mubane n'amahoro y'Imana.